Mwiriwe mwese abandi mwaramutse, ni wa mwanya wacu w'ibiganiro nk'uko bisanzwe turagira ngo tuganire. Tugiye gutangira ikiganiro gifite amaseri 10. Ayo maseri 10 tuzaza dufata agace gato tuganire. Ni ikiganiro kireba cyane impunzi. Reka nibande ku mpunzi gusa, impunzi ziri mu bihugu bitandukanye n'impunzi ziri mu bihugu byo hanze. Ubundi iyo bavuze impunzi twumva ko impunzi ari ziri mu bihugu bya Afrika cyangwa ibindi bihugu bya Aziya n'ibindi bihugu by'indi migabane yo ku isi irimo intambara. Nyamara sibyo, na hano muri Canada hari impunzi aha turi zidafite ibyangombwa ziri zisaba ubuhungiro, ni Burayi nuko, no muri Amerika nuko. Iyo izi seri rero zizaba zisobanura uburyo witwara, uburyo uvuga kugira ngo ubone ibyangombwa, uburyo wisobanura kugira ngo utabare jete, uburyo ukora kugira ngo isire ubone resettlement kuba zifuza. Ubwo birasa byose, hari abaza bashaka kuza kubigira nk'ibitandukanye, ariko birasa asampo gusa. Birasa gute? Birasa kuko systeme ni imwe y'isi. Nta tandukaniro bigira. Buriya bitandukanira nko ku bintu bitatu gusa. Bitandukanira ku nyito z'ibihugu bimwe na bimwe. Hamwe ugasanga baravuga wenda tuvuge nk'aho bakora imico, ahandi ugasanga baravuga ngo ni seminaire, ibintu nk'ibyo, hamwe bakavuga ngo ni medical. Donc mvuze ku mpunzi ziri mu nkambi n'impunzi zikurikiza uburyo bwo gushaka resettlement, zibe ziri Malawi, zibe ziri Afrika y'Epfo, zibe ari ziri mu Rwanda, zibe ari ziri Burundi, zibe ari ziri muri Kenya, zibe ari ziri Bugande, zibe aho ziri hose systeme ni imwe. Gusa urugendo ntiruzaruresha selo na guverinoma y'igihugu n'irya UN ikorera muri cya gihugu uburyo bumvikanye, ariko imisambo uburyo ni bumwe. Ino hanze rero impunzi ziri hanze zitarabona ibyangombwa, mu by'ukuri ni ya misambo bagira nabo irya impunzi zigira textuel mani yindi. Gusabo ntibaba bazogera ahandi ngo bababwire ngo muzakora imico, cyangwa ngo bagere ahandi ngo muzaterwa imiti. No, rero icyo zibandaho cyane ni message. Nzongeraho ku bantu bagiye bagira imbogamizi bareshetwa mu nkambi, mu bihugu n'ahandi, izo etape nzazigeraho nazo zazivugaho. Iyi seri namaze kuyitegura ndayifite aha. Ni seri izatwara amaseri ama etape 10. Etape 1 2 3 to 10, tugeze ku 10 tuzaba tugenda dusobanura. Tuzadufata etape yego tuyivuga umwanya muto, ariko ku buryo umuntu ashobora kubasha kwagura wenyine, ku buryo umuntu ashobora kubasha kwisobanura wenyine, akikura imbere y'umusambisha. Buriya benshi abari n'abanyamategeko, abandi baba ari abaloya. Donc babona iya myanya bose baba bafite amatitre runaka yemewe n'igihugu, cyangwa se ari internationale yemewe mu bihugu, apana biri lokale gusa. Rero nzabafasha ku buryo ki n'ubundi mpora mbafasha. Si byiza kuzana ubuhamya ngo uyu yambwiye gutya, ngo uyu yagize ikizabona abantu bicaza abantu ngo batanga ubuhamya. Nta buhamya, kuko imyaka yanje n'uwo ndiwe ndi ubuhamya. Ibyo mvuga kandi nabiciyemo, ibyo nsobanura nabibajije. Nta nkuru z'ibihuha, nta nkuru zo gushusha abantu, nta mafaranga nshaka kuri YouTube. Ahubwo ni uburyo bwo gutanga, ni uburyo bwo gusobanura kugira ngo hagire undi watwungukiraho natwe, kuko umuntu abereyeho gufasha abandi. Kandi ku isi hariho uburyo bw'abantu babiri. Hariho abantu beza, hakabaho n'abantu babi. Hariho abantu b'umutima mwiza, hakaba n'abantu bagira umutima mubi. Hariho abantu badakunda abandi, hari n'abakunda abandi. Mu bantu beza ndi umuntu mwiza, mu bantu baremanywe umutima wa kimuntu ndimo, iyo kategori ndayigira. Ubwo rero tukazubona ikiganiro cyanje ngo uvuga ngo uriya mugabo ngo karashaka amafaranga. Nta mafaranga menshi kuri YouTube, ni ibitekerezo nshaka gutanga. Kuko yaba nshaka amafaranga
mba nkurungira mfite ibyo nokora rwose. Rero nduzaza gukurikira ikiganiro cyanje uzi ugikurikira nk'ugishaka w'inyungu, tukaza utekereza ngo karashaka amavyuzi ngo no, bisubiyemo rimwe kabiri gatatu kandi mbabwira ngo siyo ntego yanje. Ubwo rero nduzaza gukurikira ikiganiro uzi ukurikira ushaka gukuramo message yawe, uzi ukurikira ushaka gukuramo icyo ushaka, cyangwa wafasha undi cyangwa wahundi inama, tukaza ukurikira wavuga ngo amafaranga ngo hari uwo mpanteza imbere ndwanteza imbere nabo. Ahubwo ibiganiro nguha rwose byagufasha cyane cyane. Nzajya ngera aho sindagire mpagarare Nairobi, kubera ko Nairobi niho nabaye, Nairobi niho sobanukiwe byinshi cyane. Rero uzaza mpageraho mbwira akarusho kubatuye Nairobi, ngerageze nuzaza wumva wenda nagerageje kuvugana n'abantu bavuye muri Malawi tubana uburyo processus igenda. Mfite abantu Malawi tuvugana umunsi nundi, mfite abantu Zambia, mfite abantu Afrique du Sud, mfite abantu mu Rwanda, mfite aho hose nta hantu ntangi inkuru ntabashije kugenzura. Rero abari mu makambi fata umwanya utegere, niba koko kurya mpora mbivuga wifuza kuja hanze, kandi ndazi ko mwese abari mu makambi mu byifuza. Abataha mu bihugu ni byiza cyane, uwabagize kaba kabaye akarusho. Ndabizi ko hari abandi bafite ibyo biganiro byo kubwira abantu ngo batahe rwose. Icyo nicyo naha umwanya munini kurusha kukubwira ngo uje hanze. Ufite umutima wo gutaha icyo nicyo kinini, ariko kandi ufite urugenzi rwo kugenda rwose, mfite umwanya wanje nemeje kugira ngo ngufashe. Ubwo rero nuzaza ukurikira ikiganiro, uzi ukurikira ikiganiro utuje ugira icyo wiga. Ndashaka kuvugira ijambo. Aya maseri ko ari 10, iyi ni ya mbere. Tuzahera kuri etape ya mbere. Nubwo twayagize ama etape kugira ngo dufata akanya gato, tuzoba dufite intego. Dufite intego yo kumva icyo baba bashaka cyane. Ese baba bashaka kuguha ubuhungiro? Ese baba bashaka kuguha kukwemerera nguje hanze mu gihugu cyabo? Niki baba bashaka? Niki baba bashaka kureba cyane? Ibyo nibyo tuzibandaho. Tuzagera ku bantu batinze mu migration mu ambassade, tuzagera ku bantu batinze mu resettlement bayabonye biratinda, tuzagera ku bantu batewe imiti igatinda, tuzagera ku bantu OIM yari yemerewe, tuzagera ku mwanya wa nyuma wo kwemererwa gusohoka igihugu, wo kwemererwa kuja hanze. Rero izi seri zizakurikira kizizagucike. Etape navuze ko zizaba etape 10, kandi nzakora ku mpunzi ziri hirya no hino, iziri hanze zitarabona ibyangombwa, imisambo zikora, ibyo nabyo nabikurikiranye. Tuzavuga intambwe zose bicamo ku murongo. Wenda muri seri ya nyuma tuzafata seri ya nyuma duhere kuri 1 kugeza ku 10 tubiyanglobe. Tuzagaragaza no kwerekana uburyo wakwitwara, imbaraga wakoresha, aho waca. Ibyo byose tuzabikora. Ntabwo turimbura mukoro, nta nubwo tubuze icyo dukora, ahubwo n'uyu ni umurimo duhaye dukora. N'uyu ni umurimo duhaye dukora, kuko kenshi ino hari abo bakunze kwita ngo naba benevole, bakora ama activité benevole, imirimo y'ubushake itaguhemba. Bakakubwira ngo ukavuga ati jewe nzakora ku ishuri amezi 3 cyangwa ku bitaro ndahembwa. Umurimo w'ubushake, uyu ni umurimo w'ubushake, ndahemberwa. Uyu ni umurimo w'ubushake niyemeje nje. Iyi ni activité benevole niyemeje. Ubwo rero icyo ndabasaba ibintu 3. Uzakurikira ikiganiro, niwumva hari uwo cyofasha ukimusharingira. Sasa 2, ishene nimba wumva aya makuru ari interesse. Dufite ibiganiro byinshi twacishije, dufite n'ibindi biganiro byinshi tuzacishaho bivuga ibi bintu. Uyu mwaka wose birashoboka ko ndakira ikiganiro nzashiraho kugeza tuwurangije. Nibi biganiro nzakomeza gushiraho, ariko izi etape 10 zizaba zivuga ku mpunzi gusa, n'abimukira bageze hanze bahe bashaka ibyangombwa. Ariko cyane cyane impunzi ziri mu bihugu zihe zishakisha ubuhungiro mu bindi, cyangwa ziri mu bihugu zigiye zishakisha ubuhungiro muri cya gihugu zahungiyemo. Icya gatatu, mu gihe uzaza ukurikira ibiganiro dukora, tukazutekereza ko n'umukozi wa UN, tukazutekereza ko nkorera migration, tukazutekereza ko ibitekerezo hari amafaranga naka cyangwa n'ishuza. No,
igituma nirinda gutanga ibintu byinshi ngo mubona amalinke ngire gute ndayasoma ibintu byinshi ndabikora, igituma nanga kubitanga nuko quelquefois hari ushobora gutangira processus ye ikanga, wenda nanamuhaye kuko sindi umuja wa migration ngo mukurikirane, yananiruwa akavuga ati uriya muntu twaratangizanyije buriya niwe watumye amafaranga yanje agenda. Ariko icyo uzakora nzabaha amakuru mbarangire naho muyareba ku masite n'ahandi. Icyo nkora cyose ntacyo nishuza, nta mafaranga naka, tanga ibitekerezo, ibyo nasomye nibyo nabajije, simvuga ibihuha, simvuga ibitari byo. Ubwo rero wowe udukurikira uzumenya ko wakurikira umuntu mukuru ufite imyaka ikuze. Icya kabiri uzumenya ko wakurikira umuntu wawe utanga ibintu by'ukuri kugira ngo ukuremo umusaruro. Ubwo rero ndabashimiye, nimba bikunyuze ukore subscribe tubane, like nimba wemera umurimo twakoze ulakinge kuri ako gakumwe, cyo kintu muza mugikora. Niba wemera umurimo twakoze aya makuru akayateye kureba ariko kumva twakoze ikintu cyiza, ukora ko kantu likinge gusa, ibyo ni byiza. Niba ushaka ko duhorana n'ibindi biganiro bizakurikira aya maseri ko ari 10, kora subscribe azajya kugereraho ku gihe. Ibindi rero commentaire ndabazi, tufite umuryango mwiza, commentaire zanyu ndazishima. Kandeke kwiziba amagambo mbifuriza umugoroba mwiza aho muri hose, Imana ibaho umugisha, murakoze cyane.